Of night. Ubu Habumuremyi ko ndeba hakinzera, reka nzimpamagare numve. Habumure, Habumure, Habumure! Aho. Habumure, Habumure! Habumure, ibintu byo kwaka akazi wabisuzugura. Bajyanara, urabona ngo birandisha umuguntu nkahita ukantanga akazi sha. Ariko reka nanjye ntabwo barakanjyana, ndaje mbereke sha. Nanjye rero sha, cyane ndabikuye nabishyize mu bufari, none bukaba bugiye kwaka akazi kuri kampani, ariko nanjye kandi si buri buryo kubona. Abantu ntegereje izi mbwa igenda zitegereje ngo ubu ntiturasanga akazi karangiye ko ndebe batabanguka mwakusha. Ngewe bano bantu komera sha, igihe nabategerereje. Tugende. Murakizi. Twacerewe, tugende. Twakerewe, twihute cyane, tugende. Il est marié, il est en boîte de nuit. Il est marié, il est en boîte de nuit. Andebera igihe nahereye niba agategeko tinya gupfa uyu munsi, ariko byanga byakunda ndabireka ngiye kwa kazi ku muzungu bakaba bakanyima, nzajya mpora ngenda, ariko akazi ko barakama ndabizi, ndabyizeye, bagomba kumpa akazi. Ubu ndagiye ndataha. Halo. Ngo ku muzungu batanze akazi. None se sha, ubwo koko ko nari ngeze mu nzira ngenda, nkaba nari nkeneye n'ako kazi, ubu biragenda gutera? Mfe kuza nta bikoresho mfite, ntambaye isurubeti cyangwa bote cyangwa ingofero? Oya sha, akazi k'umuzungu ko turagakeneye. Urebye biriya bintu byo gupara turabona ko nta kintu atumarira, tugomba kujya. Genda mani, tugende wawe. Wajya kwaka akazi ku muzungura sha, yajya muri kampani njye kwaka akazi ntabwo byavamo. Kwirwa n'umushomeri, mbona ahantu agatoki nkahubuza, ninjya ahantu mbona umwumbati nkutigisa, ubukene abonyeshe. Ntabwo bivamo, kanze njye kwaka akazi byanga byakunda. Sha, guhinga ndabiretse, kanjye kwisabira akazi. Tuba dufite inkoko ku mutima, abo dukunda hoya si bo twereka inyinya, dusekera abasaza n'abakecuru gusa, ubu turya abana tukaryana. Akazi ndakabona byanga byakunda, icyampa kanyinjiza mu indani. Baraguha akazi se nta Ziba. nubwo ufite? Ziba, icyampa kanyinjiza Wowe mu indani. Waduwe wagicitse aho ngaho. Baraguha akazi wambaye igisarubeti sha. Ariko sha, ubundi ubwo murimo kwikina, ubwo murabona mwantumara akazi mwebwe. Mwenda kugenda, ugomba kwinjira mu ndani. Reka reka, njya akazi ngewe no gusaba umara nta ntabwo wakabona, ngewe narasaba amashuri, ngerekamo amashuri ako ngiye gusaba. Njye Ngewe namaze urimo kuvuga gutanga gushaka amafaranga. amafaranga. Ngewe bishatse nta nubwo Wewe wakabona. watanze ubusangizo ugena umutuku. Njyewe ndabizi neza. Murabona mwambonana akazi mwagegera. Ako se sha, uri umugabo, uri umwana cyangwa uri umusaza, eh? Ubwo urabona wabonana akazi n'uyu mubyibuho mfite, urebe umva ntakurabona. Uzabaza sha. Umva warwana we, nundira umwanya ndaguterera nkukubita hasi tushwanyagurikamo uduce duto. Wowe ukoresha icyo urabona wanjyana akazi. Have sha, have, utankura ku biryo wa mwana we, uyu mwana aranyishe. Have, utanyica we, muntabare we, muntabare. Sha urabona ibyana bitangiye kutumaramo imbaraga, ubundi nibakaduha turagakoresha. Ukabona ra. Kari kamwe. Ariko sha, uretse maze nkubaze. Ariko sha, Uratora mwasi. Uriya mwana afite imbaraga. Ceceka wowe. Uriya mwana atafite imbaraga. Aramugije. Niba bamuhaye akazi tuza tukakabura turakadihira. Muhore mbabwire. Ahubwo hagira umwitambika. N'ukuntu nituye hasi. Aragukubita ahubwo aramwitambika bica. Arakwasa. Wakava mu nzara. Mwe mushatse no kurwana na kariya kagabo. Nahita mbibamo nkahita nta. Ndetse nigeze byiterera. Umugabo akubita ingumi. Nabonye ukuntu kamufashe. Uzi ukuntu kamufashe nijya kubona ngo. Icyampa bakampa akazi ko mu ndani nkinjiranamo nk'icyana nakigira nkakigira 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 yewe data we ndamubwiye. Wowe none akazi ubona ibyo bintu utangiye kuzana muri kampani ntaho babyemera. Wabona ibi nabaho. Kampani ntabwo bajya baha umuntu urwaye sida. Mukagumane sha. Genda. Genda genda. Wihute. Mukagumane. Yewe. Reka nze mbazanire uwo mugabo atangira abajonjore izi zidafite ibisurubeti zirata sita. Wese urabifite. Ariko wowe wa kagabo we karesha gutya. Akazi ntakubona tu. Ushaka wowe wabutaha. Harya wasanga arya boss sha. Wowe unkoresheje nahita nta nubwo nazongera gukora. Ngavuga nti kasonze umutsima, kasonze umutsima. Komera cyane. Ndetse ko iki gihe wikoreye nta riteri. Iyi ni insongabugari sha, niyo ndaza kuba nicayeho ndi gutavaringa. Nta kintu wangendera. Ase sha. Wenda nkubaza amakuru turi hano twiherereye, aka kazi turakabona cyangwa twitahire? Twitahire? Udafite ku mufuka nta kari bubone sha. Fasha gutya. Fata kino kintu cyaremeye cyane ariko. Wa mugabo. Tugenda sha mwana ibyo bintu byiza. Kasonze umutsima. Agasonga. Mwese n'akazi mushaka gusa. Turagashaka. Mwicare hariya. Yewe. Ariko chef, harimo abantu basa nk'ingegera. Hariya muri kuharuzi. Hariya muri kuharuzi. Hari uri kuharuzi. Hari uri kuharuzi. Mpamagara umwe. Kimunaga. She nyirakuru. Wowe ngwino hano sha. Kuramo ibyo bigori. Amazi n'umuriro bihura hehe? Mwijipo. Biragoye ari hehe? Biragoye. Yo. Amazi n'umusozi kirekire ni iki? Biragoye. Biragoye. Murashaka akazi gutyo gusa mwangegerana. Shingwa anda hano. Anda hano. Anda hano nawe. Komera. Komera. Ari umutwe n'ingofero niki kiba kiri hejuru? Umutwe? He. Nakabuna. Nyana y'umusakara. Nyirarunyonga nawe anda hano. Ndi hano. Yewe data wihe. Ari urujipe n'iki gisaza n'ijipo n'iki gisaza mbere. Urujipe n'ijipo? Eh. Ni ikanzu. Ikanzu. Urumva ushaka akazi ungana uki? Sinajya ninjiramo se. Ari umuntu munini n'unanutse n'indi upfa mbere. Ni umutoya. Umutoya ukavuna umuheto. Ibintu bingana kuriya nabyo ngo biba bishaka akazi. Kwande. Sam, handa hano nawe upfa. Umuki? Ari ukusoba. Ari ukwituma no gusoba umuntu ahera kuki? Ibintu biraho bidatekereje n'ibimani. Batanda hano. Tuba dufite inkovu ku mutima. Ushaka akazi ko kamaze iki ko gukora, ukakamaze iki nkagakora nakarya. Aha, uri tayari? Ndi tayari. Uri tayari? Ndi tayari. Uri tayari wanjye? Ari umwami n'umuperezida bahereye kuki? Bahereye ku mwami. Ngwino sha. Februari, Februari, vayo hano wambwa. Komera. Aririmba n'ikibuga kinini ni iki? Eh? Eh? Ikinini ni iki mwangigira? Ngo ze zirimbira. Irimbi. Ngwino hano y'igikoma. Tota. Ushaka akazi? Nshaka akazi. Wambariye ibishurujipe mu isurubeti. Ko nanabikora? Eh. Ushaka akazi kiki? Ko gukora. Ko gukora. Ari umukobwa n'umuhungu ninde uvuka manje umuntu? N'umuhungu? N'umuhungu wanjye gerawe. Ba hano nawe sha. Ubundi ubu ngubu ndamuye iki mwana shimwe. Nyimye akazi nagwa amabere y'iwanyu.